Izere Yesu muvandimwe, ibibazo byawe byose birashira. Izere Uwiteka Umwami Imana, azakugirira neza. Nshuti z'Imana, muraho, mumeze mute? Murashima Imana mu mitima yanyu? Muratubona rero, turaje, tuje munsi y'umusozi, ndavuga umusozi bita Muhungwe. Murambona, uyu musozi, aka ni akayira kajyayo ku musozi bita Muhungwe. Nshuti z'Imana, muri kureba ko hari umusozi uri hejuru, nubwo ubuditswe n'igihu, ariko uwo musozi abantu bajyaga bajyayo bakajya gusenga Imana, bakajyana ibyifuzo birimo gusenga, birimo gusaba Imana. Haleluya! Niyo mpamvu dutangiye tubereka umusozi bita Muhungwe, tubabwira abakurikirana urubuga Israel Yesu. Ariko gusenga muri iyi minsi, ese wowe mukirisitu uri kubibona ute? Gusenga uri kwizera Umwami Imana ute? Gusenga uri kwizera Umwami Imana gute? Haleluya! Umwami Imana aragukeneye. Umwami Imana mwegere, azakugirira neza, azaguha icyo wifuza cyose. Haleluya! Niyo mpamvu rero mubona twe tuje munsi y'umusozi. Hariya hari ahantu wajyanaga icyifuzo ugasenga Imana. Simvuze ko icyifuzo, nubwo wajya mu rusengero cyangwa n'iwawe mu rugo, watakira Imana yagusubiza, watakira Imana yakugirira neza. Umwami Imana aragukeneye, mwizere. Yesu ku musaraba yaritanze, akumenera amaraso kugira ngo weho ube uriho. Haleluya! Turanezerewe cyane rero, cyane abakurikirana urubuga Yesu, tubazana ijambo ry'Imana rivuga ngo mugire urukundo nk'urwo Yesu yabakunze akitanga ku musaraba i Gorigota. Murabona uyu musozi bita Muhungwe, twajyaga tujyanayo ibyifuzo bijyanye no gusenga, twajyaga tujyanayo ibyifuzo bijyanye no guhamagara Imana, Imana tukayihamagara, Imana tukayitakambira. Abantu ntibakimenya guhamagara Imana rwose. Ahantu hose waba uri, iyo wizeye Yesu byose birashoboka. Iyo wizeye Yesu akumara agahinda, iyo wizeye Yesu akumara umubabaro. Haleluya! Turanezerewe cyane rero, nshuti z'Imana mukurikirana urubuga Yesu, nshuti z'Imana mukurikirana, gusenga birafasha. Iyo usenga ukennye urakira, iyo usenga wabuze icyo kurya urakibona, iyo usenga ushonje, Imana ica inzira zitandukanye, ukagira gute? Ukabona icyo kurya cyangwa se icyo kunywa. Haleluya! Murambona rero, nari mpagaze munsi y'umusozi bita Muhungwe. Dore murabubona ko uri hejuru. Abantu bajyaga bajyanayo ibyifuzo bijyanye no gusenga, ibyifuzo bijyanye no gusaba, ariko iyo bavagayo Imana yarabasubizaga. Erega iyo wizeye Yesu Kirisito, ahantu hose, si ngombwa kurira umusozi, ahantu hose upfa kuba ufite umutima wawe ukawuhereza Imana. Iyo uwuhereje Imana wizeye Yesu, aragutabara. Haleluya! Murambona rero, ubwo rero uriya musozi nari nje kubereka, si ngombwa kurira umusozi, si ngombwa kurira n'iwawe mu rugo. Iyo usenga Imana iragutabara, n'iwawe mu rugo iyo usaba Imana iragusubiza. Haleluya! Murambona rero, hari abanyeshuri bahise baza gushungera. Imana niyo yahaye Salomo ubwenge. Salomo yarasenze, arangije asaba Imana, aravuga ngo: "Mana, ese ni iki wampa?" Salomo nta kindi Imana yamuhaye, yaravuze ngo: "Mana, ndasaba ubwenge." Imana yahaye Salomo ubwenge. Imaze guha Salomo ubwenge, agira gute? Yubaka inzu. Amaze kubaka inzu, iyo nzu yubatse abantu bose bayihuriragamo, ndavuga urusengero. Noneho Salomo araririmba ngo: "Inzu yawe Mana yuzuye mituze, abayigeramo bose ubaha umugisha." Kuko Salomo we yasabye neza. Salomo yaravuze ngo: "Mana, nta kindi ngusabye, ngusabye inzu, ngusabye ubwenge." Bwa bwenge Salomo amaze kububona, yubatse inzu. Umuntu wese wayigeragamo yabonaga umugisha, umuntu wese wayigeragamo yabonaga ibyiza. Hareruya! None si iyo nzu yari mu musozi? None si iyo nzu yasabaga kugenda? Ni uko iyo nzu yari yizeye yuko nayinjiramo ajyanye umutima umenetse, nayinjiramo yizeye Yesu, icyo arasabira muri iyo nzu arakibona. Niyo mpamvu rero, bavandimwe, inshuti z'umusaraba, bantu mwizera Yesu Kirisito, iyo wizeye Yesu byose birashoboka. Iyo wizeye Yesu byose arabiguha. Cyane rero nkamwe mwa banyeshuri mwe, nimujya mwinjira mu ishuri mukavuga ngo: "Mana, uyu munsi wa none uduhe ubwenge.". Ubwenge Imana irabutanga cyane, nk'uko Imana yahaye Salomo iki? Ubwenge. Hareruya! None se nk'umuntu utangira isomo yabanjije gusenga ninde? Imana ibaho umugisha. Murakoze cyane rero, inshuti z'Imana. Rero ndanezerewe cyane iyo mbonye abantu babanza gukora imirimo yose ari uko babanje gusenga. Ibyo biranezeza. Natwe rero twari tuje aha kuri aka gasozi tuzanye inkuru zivuga ngo iyo wizeye Yesu byose bigira gute? Birashoboka. Iyo wizeye Yesu aragutabara, akurinda ibibazo, akurinda inzara, akurinda igisebo, akugirira neza, aragutabara. Haleluya! Amen, amen, amen. Mugire amahoro nk'ayo Kirisito. Kirisito arabakunda, Imana irabakunda. Rero nshuti z'Imana, nshuti zimukunda Umwami Imana, murambona rero ku mazina yanjye, ngiye kuyababwira. Nitwa Theogene, nkunda kuvugira Imana, ndi umuvugabutumwa w'umuhamagaro, ndi umuvugabutumwa ukunda kuvuga inkuru za Yesu. Hareruya! Iyo mudushaka rero dukorera ku rubuga bita Izera Yesu. Mugenda mubonaho ibiganiro bijyanye no gusenga, cyane ko dukunda Imana cyane. Imana yaradutabaye, Imana yaraturengeye, Imana yaraturinze. Niyo mpamvu rero twari tuje ahangaha, tuje kubereka ngo ntabwo Imana yagusubiza ari uko wuriye umusozi. N'iwawe mu rugo wayizeye yagutabara, n'iwawe mu rugo wayisenze ukayizera yaguha icyo wifuza cyose. Haleluya! Turanyuzwe rero. Ngaho rero tugiye kubanza tubyinire Imana akabyino gatoya kavuga ngo iyo wizeye Yesu byose birashoboka. Iyo wizeye Yesu byose birashoboka. Iyo wizeye Yesu byose birashoboka. Hareruya! Ngo iyo wizeye Yesu byose birashoboka. Iyo wizeye Yesu akurinda inzara. Iyo wizeye Yesu akurinda igisebo. Iyo wizeye Yesu yakurinda ahantu hose hagiye hatandukanye. Murakoze. Umwami Imana akomeze abahaze kwifuza kwanyu. Ngaho mugire amahoro nk'ayo Yesu yabakunze. Amena.